Ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abadukurikirana kano kanya gatanu kuri gatanu ndabakunda cyane mukomeze mudukorere share hirya no hino kugira ngo iyi televiziyo yacu ikomeze kurikirwe n'abantu benshi cyane badahwema kuba bari kumwe natwe kandi bakunda ibyo dukora nanjye ndizera ko nanjye ndizera ko mpari kugira ngo njye mbagezaho amakuru afite ivumbi tuba twikuriye mu nda y'isi twihuse cyane reka noneho twihute cyane dusubire gatoya muri Irani nje kubabwira neza noneho mu kuneka kwanjye cyangwa mu kazi nsanzwe nkora nakoze akazi gakomeye cyane ko kuba natangiye nakoze akazi gakomeye cyane ko gushakisha amakuru y'uyu mugabo wapfuye ejo bundi w'umukoloneli muri Irani witwa Gasaidi Odai uyu ni umukoloneli numukoloneli wakoreraga mu ishami rya gisirikare ryo muri Irani ryitwa Islamic Revolution akaba ari we wari uyoboye iri shami rya gisirikare ryo muri Irani guys nta muntu ujya uhemukira Israeli kugira ngo nawe agire amahoro ni ibintu biba bigoranye amakuru atari ivumbi nkuzaniye nuko uyu mugabo Saidi Odai afite ibintu byinshi yarakurikiranyweho ndetse n'abanyayisiraheli bamuriye Runono kuva mu mezi kuva hafi imyaka ibiri barimo bamurya Runono ahajya hose bamugendaho ariko ngo bataragera babona ukuntu bashobora kumugwira neza neza cyangwa se rimwe na rimwe no kuba hariho yenda barashakaga gushira iki gikorwa cyo kumwica mu imbere bakabona hakiri inzitizi zo guhita bamwica nkuko twabibonye nkuko tumaze amakuru tumaze kuyamenya mu kanya iby'urupfu rwe uko rwagenze n'igihe byahereye barimo bamugendagendaho aha uyu Saidi Odai nayo basobanuriye ko yari umuyobozi wa wo mu ishami ryitwa Islamic Revolution riba muri Irani niyo mpamvu nababwiye nti amakuru yo kwisi yose nzajya nyabaha riba muri Irani niko kazi rikora ubundi iri shami ikintu rikora ni ukugenda rishakisha abanzi ba Irani aho bari cyangwa bayigambanira cyangwa umuntu uba warakoze amakosa muri Irani agatorokera mu kindi gihugu noneho abangaba nibo bakurya Runono kubanza kugira ngo bagende bamenya ahantu Frank ari hehe aba ari hano mu Rwanda cyangwa se Frank ari hehe ari muri Kenya noneho ubwo ndi kuguha ingero Frank ari hehe agikinshasha noneho ugasanga uyu mutwe wo akazi ukora nako kugenda ucunga mbega niba bwaba ari ubutasi bwo hanze y'igihugu cyabo rero ni uyu mutwe nicyo ukora none uyu mutwe nicyo ukora nta kandi kazi iyo bamenye ngo hari umuyisiraheli wakoze amakosa hanga cyangwa se akaba hari igikorwa kibi yakoze ariko akaba yaravuye mu gihugu abangaba ba revolution niko kazi bakora mbega ari wo mutwe w'ingabo za Irani ushinzwe kugenda ugenzura abo bakoze ibyaha cyangwa bashakishwa ukabafata cyangwa se ukaba nawe wanabica ngayo nguko ubwo rero uhise wumva ko niba uyu mugabo ariko kano kazi niba ryo shami yabagamo kanda yoboye urumva byanze bikunze babaga bagomba kugongana na Mossad yo muri Israheli uretse nayo ashaka no kugongana n'ubutasi bwa Amerika bitewe n'aka kazi no kuvuga ngo umuntu kuvuga ngo maneko yabaga bamaneko babaga banekanekana uzatanga undi akaba yamwica ibyo byose byarashobokaga uyu mugabo rero ashinjwa kuba ashinjwa ishimuta n'iyicwa ry'abakozi ba ambasade ba Israheli muri India mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda nibwo icyo gikorwa cyabaye urumva imyaka iri birinduye yabaye imyaka myinshi cyane ntibakabaye bakirikurikirana ibi bintu ariko wavuze ko nta muntu uhemukira Israheli ngo agende atuze ntabwo aba bagabo bajya bamanika amaboko icyo muri uwo mwaka rero ukwezi ntibuka neza nibwo habaye
yishimuta rya shimuta ry'abakozi ba ambassade ya Israheli mu Buhinde. Uyu mugabo niwe wari uyoboye igitero cyakoze ibyo bintu, ku buryo barabashimuse, bamaze kubashimuta baranabica. Kuva icyo gihe Mossad yo muri Israheli itangira gukora nkete ku ipfa ry'abantu bantu babagenda babarya runono batabize. Ariko nyuma muri iri shami ry'uyu mugabo ayoboye Israheli nayo yaje kwivuganamo abantu babiri hagati yo mu 2005-2006, nayo yaje kwivuganamo abantu babiri nabo bari bafatanyije n'uyu nguyu. Noneho ariko kandi uyu akaba ariwe bashakaga, wari uri kwisonga cyane, ngo bari bakeneye kugira ngo nawe bazamuhe ibye cyangwa nawe bamukubita hababaza. Noneho nyuma yakomeje kugorana kugira ngo bamufate. Ariko nk'uko iki kinyamakuru gikomeza kibitubwira cyatuvunguriyeho, ngo yakomeje ingendo ze zose aho yatambukiraga cyangwa intambwe yabaraga, ngo burya ngo bamusadi babaga bamuri inyuma bamugendaho ariko we atabizi. Noneho aho yanyuraga hose n'ibihugu yagiye ajyamo, hano ku rutonde ndimo no kubona n'ibihugu yagiye ajyamo bimwe bya hano no muri Afrika yagiye azamo, ndaje mbikurondogorere byose mbigushirire ku murongo. Ngo babaga bamuriho bamucunga, mbega bategereje yuko aho filimbi ya nyuma izavugira, noneho nawe bakamuha ibyo yahaye abandi. Aha ngayo nguko ni ukuvuga ngo yabanje kujya muri Lebanon, avayo nyuma muri Lebanon ajya muri Syria, aho hose bagendanaga nawe. Avuye muri Syria yaje kujyaho mu bihugu by'Iburayi, muri Switzerland naho bamuryaga runono, babaga bari kumwe nawe bagendana nawe. Avuye aho ngaho yaje kujyaho muri Ethiopia murayizi ni hano hirya gatoya muri Afrika. Nyuma yaho ngaho uyu mugabo yaje kwerekezaho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Texas. Ndi kuvuga uyu nguyu Saidi Odai wari ushinzwe gukurikirana abantu bahemukiye India cyangwa abishakisha. Ngo avuye muri US yaje kuvayo, nanone asubira muri US ajya muri Miami. Noneho muri Miami urumva ko Mossad yabaga muri runono bari kumwe, aho yashinguraga ikirenge n'andi niho yashingaga, uko niho bashingaga ibirenge. Bava muri Miami, iki kinyamakuru kibirondogora neza, bavuye muri Miami yagiye mu Bufaransa. Ageze mu Bufaransa Mossad yari yamukurikiye. Ariko wakwibaza uti eske ko babaga bamuri inyuma, ese ingendo ze yazibwirwa bazibwirwaga n'iki? Ibyo rwose nanjye ntubimbaze, sinigeze nkoraho ubwamaneko. Ariko ndikumo kureba background n'amakuru yerekeranye kuri uyu Saidi Odai kugira ngo nyakugezeho nawe noneho umenye neza ipfa ry'uyu mukoroneri ndetse n'abandi bagiye bapfa mu buryo budasobanutse aho ngaho muri India. Noneho ari mu Bufaransa, nyuma yarahavuye, ahavuye aza idakari. Idakari ni muri Senegal, no muri Senegal naho ingo yamaze iminsi ibiri bishoboka ko aho yararaga nabo nizo ngabo za Mossad zishinzwe kuneka bimwe birenze ukwemera, no mu bihaha ngo bamenye ibiriyo. Ni ukuvuga ngo nabo baryamye bishoboka ko bararyamye iruhande rw'uyu mugabo ariko atabizi. Ngayo nguko nyuma yo kuva muri Dakar yaragarutse mu gihugu cye muri Iran. Muri Iran basubiranyeyo nawe, ara ingendo zose yakomeza gakora babaga bari kumwe nawe ariko we atabizi. Reka noneho nkongereho ibindi bihugu bibiri nari nibagiwe nabyo kugira ngo ubisobanukirwe neza. Ari aho ngaho muri Iran, ubwo murabizi ko ariho atuye. Uyu mugabo ahantu atuye ari naho yari afite inzu, ni muri karitsiye izinzwe cyane nk'uko wavuga mu Kiyovu, yenda nkariya nko murabona ko haba umukuru w'igihugu perezida. Noneho izo karitsiye urumva iyo habamo umukuru w'igihugu na security ziba zikomeye, ziri tight cyane. Noneho icyo urumva abo bantu ba Mossad ntabwo byigeze bibagora kujya nabo bamenya neza ahantu atuye, bitewe n'uko babaga biyoberanya batashobora gupfa atashobora no kumenya yuko hariho abantu bamuri inyuma. Ariko mu by'ukuri amakuru avuga ko Mossad yabaga iri aho hafi, ndetse mu yandi makuru aba bamwishe nabo baje gucumbika hafi muri izo karitsiye, batura hafi aho ngaho aho yabaga
urebye bahoraga babizi ingendo ze n'ino modoka yitwa naberetse mu mafoto bigaragara ko n'urugo yatagamo bari baruze aha nyuma aza kuva aho ngaho muri ava mu Buhinde muri India aza kuva muri Irani yerekera mu gihugu cya Czech Republic nanone n'iki Burayi bamugenzeho baragenda aho bararaga aho yararaga nabo baraharaye nyuma aza kuvayo agaruka muri Iran ageze muri Iran arahaguma ariko ngira ngo Musadi birayigora cyane kuko ngira ngo hari misiyo bari barahawe byagaragaraga ko babahaye misiyo yo kuzamwicira mu rugo yaragarutse muri ntuza yaragarutse mu gihugu cye cya Iran kugira ngo wenda bizitwe ko ari abagizi banabi bo muri icyo gihugu bamwiyiciye birashoboka ko urumva ko ingendo yakoraga mu bindi bihugu ntabwo basaga n'abamuneka gusa bisanzwe ariko badashobora kuba bafata kumbarutso ngo bamwice bitewe nuko bari mu bindi bihugu cyangwa se byashobora nuko byabagiraho ingaruka bakaba nabo batabwa muri yombi nabo bakaba ryunzura kuko hejuru y'umuhanga haba hariyo n'uwundi noneho reka nihute nkugerere ku rupfu rero rw'uyu mugabo nyuma ku cyumweru ngira ngo murabizi ari nabwo nazanye inkuru bwa mbere mbabwira ko uyu mugabo Colonel Odai bamaze kwitaba inkamana bamurashe noneho nibwo bakomeje kumugendaho kugeza kuri finale ejo bundi urumva naho yajyaga handi baramurebaga ariko bari bamutegereje kuba zishaka kuzamwica ari kwinjira mu rugo munsi wa nyuma wo ku cyumweru ahagana mu masaha ya nimugoroba masaha 3 nibwo uyu mugabo yarashwe amasasu 5 abiri mu kaboko andi 3 mu mutwe ariko nawe wagiraga yari yabimenye kuko yari yakuye imbunda ngabarwanye imbunda yari bayisanze imuteretse ku bibero aho ngaho mu modoka ngayo nguko ikindi nakongeraho ntabwo uyu mugabo yajyaga akora akazi ke atambara uniform ya gisirikare yahoraga yiyambariye imyenda isanzwe ndetse umubona ukabona ari umuntu usanzwe ntabwo yigaragazaga ariko iryo peti rya colonel ryo akaba barizi bose mu gisirikare kari urifite ikindi kandi banazi neza ko akazi akora ari ako ngako ko kugenda amenya amakuru atari meza y'abantu babagizi banabi baba bagambanira Irani aho baba baherereye ndibaza noneho ubashije kubisobanukirwa rero nyuma yaho bamariye kumurasa abantu nibwo babimenye mu gitondo basanga imodoka ihagaze aho ngaho umugabo yasinziriye mu ntebe ngayo nguko nyuma yaha ngaha rero renda ariyo nkuru ngiye gusorezaho perezida wa Irani yavuye murabuzi ko nabahaye n'andi makuru avuga ukuntu yasizoye arimo aravuga ati uko byagenda kose tugomba kwihorera ati nta wundi muntu wishe uyu muntu ni Mossad uribaza kuki yaketse Mossad ibyo nawe uko byibaza nanjye niko mbyibaza reka twongere tugaruke mu kanya mu makuru andi na yadafite ivumbi uwiteka kumpera umugisha wowe uhora udushyaringira video.